Iwacu Connect, nongeye kubasuhuza. Muraho neza? Nongeye kubasuhuza mbifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Turashoje umwaka, nshimira cyane abo twabanye muri uyu mwaka dusoje. Hanyuma rero, nk'uko bisanzwe, tugiye gukomeza ibiganiro byacu nk'uko twagiye tubibona, tureba ibiganiro bizajya biduteza imbere mu bintu bigiye bitandukanye kugira ngo umwaka utaha dutangirane ingamba nshyashya. Sasa rero, uyu munsi tugiye kuganira ku ki? Uyu munsi tugiye kuganira ku buhinzi bw'imbuto nk'uko nabibabwiye, mpora mbabwira ubuhinzi bwunguka, imishinga mito igiye iciriritse ariko ishobora kukubyarira inyungu mu gihe wihanganye ukabikora neza kinyamwuga. Uyu munsi rero nabateguriye igihingwa gitangaje, igihingwa bita avoka. Ngira ngo benshi twakuze tukibona hirya no hino zihubura, zitakara, ipusi zizirya, imbwa zizirya, ukabona ko avoka nta gaciro zifite. Ariko uyu munsi wa none ni igihingwa nakubwiza ukuri yuko ari igihingwa cyibitsemo ubutunzi. Turaje turebere hamwe, ukurikire videwo tugiye kurebera hamwe, mbanze mbabwire ibyiza byacyo, hanyuma ubundi muri videwo zizakurikira tuzagenda tureba noneho tunasura ababigize umwuga babigiyemo, batubwire icyo zibagejejeho. Aha ndaza kukwereka mpereye ku rugemwe rumwe rumwe rwo mu rugo, urebe ukuntu ruhagaze, urebe ibitumbwe biriho, hanyuma nawe urafata umwanzuro. Uhita utekereza nawe ari igiti kiri iwawe, ufite ibiti bitanu cyangwa se 20, uburyo ki waba uri mu nyungu. Rero nshuti yanjye unkurikiye, komeza ukurikirane videwo kugera irangira, kandi ntiwibagirwe gukora subscribe kugira ngo n'izindi videwo zizajya ziza ntizikajye zigucika, kuko haba harimo ubumenyi bugiye butandukanye, inshuti zanjye. Niba rero ukunda ibiganiro byacu, kora like hanyuma unasharinge. Ikindi, comment zanyu zirakenewe kugira ngo tujye tumenya ibyo twagenda dukosora. Hanyuma rero.